Ubushomeri ni ikibazo gihangayikishije abantu benshi benshi cyane. Uko ubukungu bw'igihugu burushaho kwiyongera niko n'abashomeri barushaho kwiyongera. None se ni iki umuntu yakora ngo yivane mu bushomeri? Urumva ko ari ikibazo gihangayikishije. Muri video rero tugiye kuganira ku mishinga byibuze 15 watangira niba uri umushomeri uhereye kuri zero, ni ukuvuga nta gishoro kinini ushyizemo cyangwa se nta nacyo. Ngibyo tugiye kuganira muri iyi video. Niba ari ubwa mbere wagira ukaba turakora subscribe, yikore dure nyuma y'aka kanaga. Ngo ayikaze nk'ibisanzwe, niba usanzwe ureba video zanjye, nge ndi Didier Joye. Hano tuganira ibintu byinshi byateza umuntu imbere mu buzima. Icyo nshaka ni uko abantu benshi batera imbere mu buzima. Mba ndi kuvuga uko mbona ibintu, ibyo nge nkora kugira ngo buri gihe niteze imbere mu buzima. Nibyo tuganira hano kuri iyi channel. Uyu munsi rero nk'uko mbivuze, tugiye kuganira ku bintu byibuze 15, imishinga 15 ushobora gutangira ngo wikure mu bushomeri. Hari video nigeze gukora iyi ngiyi, mvuga ko kugira ngo umuntu wundave mu bushomeri akwiriye kugira ubumenyi. Ikintu cya mbere ko ari ubumenyi. Rero ibintu ngiye kukubwira byose kwa 15 bishingiye ku bintu ushobora kubuzi, ku bumenyi usanzwe ufite ubutazi. Kugira ngo tugere muri video y'uyu munsi, ngiye kukubwira ikintu natekerezaga igihe cya mbere ntangira business. Igihe mva ku kazi bwa mbere, ko ntabwo nari mfite akazi keza, nari mfite akazi gaciriritse, ndavuga okay, ngiye kukavaho ntangire business. Kugira ngo ngikubwire, ngiye kubanza kukubwira story. Reka nkubaze ikibazo. Aka kanya ukungana ukunguku. Umaze kugendesha amaguru yawe ibirometero bingahe? Reba kuri moto no ku modoka hari akantu kabaho kabari ibirometero yagenze. Niyo mpamvu iyi modoka ni cyashya bavuga ngo ni 0 km. Uwakuzirikaho imashini ibara metero na kilometero wagenze, wasanga umaze kugenda kilometero zingahe? Si nyinshi. Ibaze izo wagenze ejo byonyine. Si nyinshi, ni nyinshi cyane. Gusa icyo si igitangaza. Uzi igitangaza icyo ari cyo? Igitangaza ni ukuntu wari umwana ukambakamba, warangiza ugahaguruka ugatera intambwe ya mbere. Niyo mpamvu iyo umwana ateye intambwe ya mbere, ababyeyi bishima bagakoma amashyi, bakumva ko yeya, ni ikintu gishyashya kibayeho. Urumva kuba umuntu agenda ibirometero byinshi tudashobora kubara si igitangaza. Igitangaza ni uko ahaguruka bwa mbere agatera intambwe ya mbere. Kuki rero mvuze urwo rugero? Kera njya gutangira kwikorera bwa mbere, natekerezaga ko kugira ngo umuntu yikorere agomba kuba afite igishoro kinini. Ugomba kuba gutangira nyine uri umuntu ukaze, cyangwa se wenda warize amashuri menshi. Maze nza kubona quote ivuga mu Cyongereza ngo "You don't need to be great to get started. You need to get started to be great." Ngenekereje mu Kinyarwanda, ntabwo ukwiriye kuba umuntu ukaze kugira ngo utangire gukora ikintu runaka, ahubwo ugomba gutangira kugira icyo ukora kugira ngo uhinduke umuntu ukaze, umuntu nyine wifuza kubaho. Uri kubyumva? Icy'ingenzi rero, igitangaza kirimo, ni ugutangira. Kuva uyu munsi, nuzumva umuntu afite amamiliyari y'amafaranga, nuzabona umuntu akaze, nuzabona umuntu agize ku bintu byinshi, agenda mu modoka nziza, ibintu byinshi abantu bifuza kugeraho mu buzima, ntukumve ko icyo ari igitangaza. Igitangaza ni uko yatangiye. Biratugeza rero ku bintu nshaka ko tuganiraho uyu munsi. Ibintu tugiye kuganiraho uyu munsi ni utuntu duto, imishinga mito ushobora gutangira, ariko ntuyisuzugure ngo ntiyakugeza kure. Uzigiramo ibintu byinshi igihe waba witangiye niba uri umushomeri, ku buryo ushobora kugera kure, kure, kure cyane rwose. Icy'ingenzi ni ugutangira. Wibuke, igitangaje si uko umuntu agenda intambwe nyinshi, ahubwo igitangaje ni uko umwana ahaguruka agatera intambwe ya mbere. Ni nacyo kidutangaza. Yego. Umushinga wa mbere rero ushobora gukora, niba urangije secondaire utegereje kujya muri kaminuza, ushobora gushaka abana uzajya uha cours d'histoire. Yego. Abantu benshi bize bakarangiza secondaire, tureke kujya ku barangije kaminuza. Niba warangije secondaire, wize primaire, sibyo? Ushobora kuba utari umuhanga cyane, ariko aka kanya ufite ubwenge, uri kubyumva, bwagufasha kwigisha undi muntu, ukayihereza undi mwana amasomo, kandi ababyeyi ibyo babyishyurira amafaranga afatika. Igihe nari narangije kwiga ntafite akazi, najyaga nigisha abana, ntago ababyeyi bampaga amafaranga menshi menshi cyane. Hari nk'umwana nibuka nigishaga, wigaga mu wa mbere primaire, namwigishaga nyine ibyo bintu byo mu wa mbere primaire, bigoye binatesheje umutwe, uramwigisha ukumva warira, nibyuko wampaga 5,000. Ariko icyo gihe kuri njye amafaranga 5,000 yari menshi. Uwo nguwo umuntu wari wamundangiye, kuko we niyo business yakoraga kandi yarabayeho, arangije andangira n'undi nawe bampaga 5,000. Bikubyumva bikaba 10,000,
nicara aho ngaho ntayo ndi kubona kuko icyo gihe nari naratangiye kwibana ngomba gushaka amafaranga y'inzu ibintu nk'ibyo ngibyo. Kuri uwo ngaho hiyongeraho undi noneho we wiga mu wa gatandatu umpa ibihumbi icumi icyarimwe, urumva bibaye ibihumbi makumyabiri. Urumva ni makeya ariko arahari, sibyo? Ubusa buruta ubusabusa. Kandi nyine urumva noneho ayo ngayo yabonye niba abantu bigisha nimugoroba ushobora kubona gatike, uri kubyumva, kagufasha kujya gushaka akazi utakwiriye kwaka umuntu tike. Noneho ukaba ushobora kugura imyenda uzajya ugenda ukajya gusaba n'akazi ukeye, sibyo? Nta muntu wifuza kubona ari gusaba akazi noneho adake. Donc ashobora kubera ikiraro kikwinjiza kugushaka akazi keza, cyangwa se ayo mafaranga uri kubona ukabona ya saving ugatangira business, niyo business ukaba wayagura. Ikintu cya mbere tubonye ni ikihe? Kwigisha abana. Ababyeyi bifuza gutanga amafaranga ngo babone umuntu wigisha abana babo, kuko abakenshi nta mwanya baba bafite wo kubakoresha homework, wo kubakurikirana. Iyo rero ni business ushobora gukora kandi ni mugoroba no muri weekend. Abantu benshi baba bafite umwanya, ufite umwanya, abana baniga n'ibice by'umunsi arabiga ibigoroba ibitondo. Ushobora kubona ukuntu ugenda ubipanga ku buryo wigisha abana, ababyeyi ukababwira uti nigisha abana, bakaba guhereza ukabigisha bakakwishyura, kandi ntukishyuze make. Ugerageza urebe ubushobozi umubyeyi arimo, umwishyuze ukurikije n'ishuri yishyuriraho umwana. Iyo ni business ya mbere. Business ya kabiri ushobora gutangira, niba uri umushomeri, iyi ngiyi akenshi ku bakobwa baranayishoboye, wagira ngo iyo mpano barayivukana. Kurira abana, daycare, uri kubyumva? Ushobora kuba ufite iwanyu, mufite igipangu, ariko wirirwa wicaye gusa ureba televiziyo. Kuki utabwira umubyeyi wawe uti reka nyenza n'abana hano, ababyeyi babasige hano, umwe umuca amafaranga, abana batoya, abangaba batoya, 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 utangire ufate umwe, nubona umushoboye ushyireho babiri batatu. Ushobora kwireturuva yarabaye business, ahubwo ufite ahantu ufite crèche, sibyo? Kandi waratangiriye kuba ku mwana umwe, sibyo? Ntago akeneye ibintu byinshi kumwe umubyeyi yagusigira umwana yarangiza akigira mu kazi ukirirwa uri kumwitaho, ibyo wabishobora, ntago ari ikintu cyataye. Ibyo rero bishobora kuzavamo business, niko byavamo crèche ukagira ahantu rero abana benshi. Icyo ni igitekerezo cya kabiri. Icya gatatu ni ugutegura ibirori. Hari abantu baba bazi gutegura ibirori. Apana ibi birori binini, ntutekereze ku bantu bategura ama event. Oya, tekereza ku gutegura uturori dutoya, sibyo? Tangira kuri utwo dutoya. Niba uzi umushuti wawe ugiye gukora ibintu bibi, ukaba wiyumvamo impano y'uko ushobora kubyorganiza byose ukamufasha, mufashe. Ushobora kuvamo icyo gihe umu wedding planner. Hari abantu bategura ubukwe buhenze. Urumva uri umu wedding planner, gutegura ubukwe buhenze n'uri kubona amafaranga. Kandi muri sezo y'ubukwe haba harimo amafaranga byatari. Urumva hera ku kantu gato nko gutegura ibirori, ugenda umenyera, ushobora guhera ku gutegura ibirori by'amasabukuru y'iminsi abantu bagira. Amasabukuru y'imyaka y'umuntu yujuje, imyaka umuntu amaze ashyingiranwe, ibyo ngibyo. Kugenda gahoro gahoro ushobora kugera ahantu ugasanga utegura wedding, ubukwe, ukabutegura neza ubukwe bw'ababosi abantu bashyiramo amafaranga pe, ku buryo ushobora kuzajya ukuramo amafaranga afatika. Iyo ni indi business. Kandi wibuke hari ikintu se kindi gusaba, igusaba kubwira abantu ko uri kubikora, bya n'icyo ngicyo gusa, ubundi wabona umukiriya wa mbere akakurangira undi akakurangira undi. Indi ni ugutekera abantu. Hari abantu guteka, abanyarwanda benshi benshi abana b'abanyarwanda barabizi, ni ibintu umuntu abazi nyine, uretse nyine kugenda ukongera ubumenyi. Rero ushobora gutangira kubwira abantu ko ushoboye guteka, ukaba ushobora kuguhamagara ukamutekera mu rugo, cyangwa se gutekera ubukwe. Hari abantu benshi iyo business bayikora, kandi se isaba ikihe gishoro? Si ibisanzwe se mu muco wacu gutira abaturanyi ibintu biroroshye, kubabwira mu ntiza amakanya amafoke. Najyaga mbibona kenshi kuva nkiri umwana, ntabwo iyo umuntu agiye gukora ubukwe kera yajya kugura ibintu bya izaje nika, utira abaturanyi. Gutira abaturanyi rero amasafuriya ugatekera ubukwe ukajya muri ibiryo, ibyo ni ibintu wakora ugatangira kuri umwe babiri, ugahomba ukamenya uko bahomba, wenda ukunguka ibihumbi icumi gutyo gutyo gutyo, gahoro gahoro ukazana abandi bantu bakagufasha. Iyo nayo ni indi business ushobora gutangira niba uri umushomeri wicaye aho ngaho aka kanya. Ikindi kintu ni ukuba komisiyoneri. Kuba komisiyoneri ntago bigoye. Wowe icyo ukeneye ni ukumenya ngo muri aka gace ni komisiyoneri. Abantu benshi banziho ko ndanga ibintu binini, inzu, imodoka, ikintu cyose. Noneho warangiza ukirinda byende by'abakomisiyoneri, niba ari komisiyo yawe nyine abantu bakayimenya. Donc
wijya mu mwuga wo kuvuga hari abantu bumva ko abakomisiyoneri ari ingegera oya ushobora kuba umukomisiyoneri kandi ukaba umukomisiyoneri mwiza ukabitangira gahoro gahoro bikagera aho ugira n'urubuga hari imbuga z'abakomisiyoneri ziba mu Rwanda ugasanga umuntu afiteho amazu imodoka ibintu nk'ibyo ushobora kubitangira gahoro gahoro ugashyiramo kuri Facebook kubikora hehe hose ukagira ugasanga ufite amafaranga menshi menshi buri muntu wese ujya kugurisha ni wowe wacaho ukagira n'urubuga rusurwa ruriho ibintu byinshi nyine kandi nyine rwawe ku giti cyawe ibyo ni ibintu watangira gahoro gahoro ariko bikakwinjiriza ikindi kintu ni ubugeni ubugeni gutaka gushushanya painting ni ibintu wako urumva byo bisaba ko uba ufite impano ariko nk'abakobwa benshi izo mpano barazifite hari abantu nzi bafite business mu Rwanda ihana Kigali zikomeye batangiye bafata imyanda bagakuramo amaherena ibikapu ibintu nk'ibyo ngibyo kuko utatangira akantu nkako urumva utangiye ari gato nta muntu uriboneka ari ikintu cyataye ako niba ushoboye gufata ibipapuro imyenda icitse ugakuramo ikintu gifatika akantu keza gafatika ukakagurisha icyo ubisigaje ni ukumenya no ubucuruzi uko bukorwa ndakagurisha ngaye ndakagurisha gutyo ariko niba ufite ubwo bumenyi ushobora kububyazamo ikintu utangira gukora ukareka kwicara uteze amaboko ikindi kintu ni ikintu cyo kigezweho ku isi hose kitwa Airbnb aba tourist cyangwa se abamukerarugendo ntago bagikunda gukodesha amahoteli kuko amahoteli arahenze rero nibi wanyu mufite inzu akenshi ntanubwo babakeneye inzu yahataye inzu mukaba mufite icyumba kiri reserve cy'abashyitsi kandi twese akenshi mu nzu tuba tubifite genda ugitegure neza nurangiza ujye kuri airbnb.com iyi website uko byumva ugishyireho wige uko bayikoresha urebe video z'ukuntu umuntu abona abakiriya ujye kuri booking.com ugishyireho ushobora kuzabona ubyo ubona abakiriya baraza bakabiwanyu nyine icyo gihe cyose bahari ukabitaho umenya nyine ibyo ngubwo Airbnb nayo urayiga ukamenya ngo bigenda gutenca amafaranga ya naya isi umuntu aritekera bigira donc ukamenya ikintu umuntu agira abo bantu babita ba tenant byarangiza ba ukajya ubafata neza bakakuratinga ko wahaye service nziza ugenda ubona abakiriya gahoro gahoro urumva iwanyu basabye icyo cyumba se bakikwima kuna kenshi nta kintu kiba kiri gukora urumva icyo ni ikindi kintu wakora urumva ushobora gutangira gutya ari Airbnb icyumba kiwanyu ukazigama amafaranga hawe ukagikodesha apartement nini nini yose ukayigira Airbnb ni ibintu utangira gahoro gahoro wibuka igitangaza ni ikihe igitangaza si icy'uko umuntu agenda kilometero nyinshi ni uko umwana atera urutambwe rwa mbere rero ushobora gutera urutambwe rwa mbere ugakodesha icyumba kimwe cyo mu nzu yanyu ukazaba ufite etaje ikodeshwa yose nyuma y'imyaka myinshi uhereye aka kanya ikindi kintu ushobora gukora ni ugutembereza ba mukerarugendo si ku bantu babyize gusa oya internet yaraje ushobora kugenda wuga crea profile yawe ko ushoboye gutembereza ba mukerarugendo habe i Kigali haba mu ntara ukababwira ko ubishoboye umuntu umwe yabonetse uwa mbere ni ugora ubundi akoherereza undi gahoro gahoro niba uzi icyongereza ukabuza igifaransa urumva icyo ari ikintu kigoye se gahoro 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 ushobora kuzasanga nyuma y'igihe nyuma y'imyaka icumi uhereye aka kanya ufite tour and traveling agency warahereye kugutembereza mu kirarugendo umwe indi business ushobora gutangira ni ugufotora gufotora abantu benshi barabikunda kuko haje smartphone rero niba uri kumva uzi gufotora ujye ufata telefone yawe ukabona uzi gufotora ni gute ushobora gutangira business yo gufotora business yo gufotora ntuzumve ko isaba kuba ufite igikamera kinini kuba ufite amafaranga menshi oya ahubwo bisaba kuba ufite abakiriya niba rero wiyumvamo ubushobozi bwo gufotora ukaba ushobora kubona uburyo ushobora gufotorera umuntu umwe ukamufotorera neza icyo uzagikora ni iki ubaka kuzi kubikora ibyo bintu kandi uzi kubikora mu buryo buri pro mu buryo bw'ubunyamwuga utangire gahoro gahoro byubakamo abantu umwe babiri ushobora kuzasanga icyo ubukeneye niyo umuntu agiye gukora ubukwe wedding zibamo amafaranga mu gufotora ushobora kugendeka kwishyura amafaranga amwe upfront akaguha avance byanze yamara kuguha avance iyo avance ukagenda ukayikodesha ibikoresho ukaza ukamukorera warangiza ukishyura ukazagura na kamera yawe kera yego ndabizi mu tubariye mu mafaranga y'abanyarwanda kamera irahenda ukurikije ikirako umuntu aba yakoze ariko kuko ari ibiraka byinshi ushobora kuzasanga wavuye mu photographe uri professionnel ukaze
ukanagira na company nini pe ikora production bihereye hehe kugukodesha igikoresho ugafotora wibuke ikingenzi nuko bakizina nkubu niba ugikoresha Instagram ufunguye account ya business ukajifata telefone yawe ugafotora amafoto meza niba ufite telefone ugashyiraho kuzabwira umuntu kufotora nta muntu ushobora gupfa gutandukanya ifoto ya telefone muri iyi minsi ko telefone zabaye nziza ni ya kamera biroroshye ufite icyo uri kumwerekeraho urumva ushobora guhera kuri telefone ukagira ufotora ukabona amafaranga ikindi kintu social media management hari abana baba bazi social media kandi abantu bakuru ntabwo bazi social media abantu bakuru nibo bafite ama companies ariko ntago bazi gukoresha social media niba uzi gukoresha social media ukaba wirirwa uri kuri Twitter uri mu magambo gusa nta kintu bikumariye uryamye wanyu mu mashuka niba uzi gukoresha social media ukaba wirirwa kuri Instagram simbizi niba uri gutwerkinga niba uri kugira gute ariko ukaba wahatwitse ufite aba followers ufite ibintu byinshi kuki utajya kumanagira undi muntu akabikwishyurira iyo ni indi business urabizi hari abantu benshi batazi gukoresha social media nk'uko bizi iyo ni indi business ushobora gukora business ya 11 ni uku blogging hari umuntu ubuzi kwandika amagambo waruzi ko kwandika blog ku blogginga kwandika inkuru nziza bidasaba ko ubona ikinyamakuru cyanyacyo utangira gukoreraho kuko nabyo bagusaba inkuru ushobora gutangira blog yawe ku giti cyawe mu mezi 3 mu mezi 6 bitewe n'ukuntu wagiye wubaka abasomyi bawe bagatangira kugukurikira gutangira blog ni ubuntu hari site nyinshi wa gufunguraho blog ku buntu nyuma utangiye kubona udufaranga bisho ushobora gukora blog yawe blog rero yinjiza gute ku blogging abyinjiza gute uramutse ubonye igishoro kitarengeje 50,000 50,000 harimo kugura domain name no kugura hosting ya web yawe ushobora we kwikorera web ya blog mu buryo bworoshye mu gihe kitarenze n'isaha ugatangira ku blogging iyo blogging rero ushyiramo ikintu bita Google AdSense. Ni ukuvuga Google AdSense ni uburyo Google yohereza publicity muri web yawe. Uko abantu bazibona ari benshi bagakandaho wowe na Google mugabana amafaranga. Bitwara igihe kugira ngo wubake audience bishobora kugera mu mezi 6 mu mwaka. Ariko ushobora kwinjiza amafaranga. Ni kimwe no gukora ama video vlog, gukora ama video ukurikije ibintu uri gukora iyo ubonye audience nabwo ushobora gutangira kwinjiza amafaranga. Urumva rero niba ufite computer ukaba uzi kwandika, warize ibintu birimo kwandika, kuki ujya kwirirwa uri kudepoza ukanabura n'akazi? Wowe tangira wandike ibyawe. Nkubwije kuri blog yawe niba nziza. Ushobora kutandika no mu Kinyarwanda ukanandika riga no mu Cyongereza kuko audience yo ni nini mu Cyongereza. Uzabona amafaranga niba uzi ururimi neza igihe kizaza uyabona aho kwirirwa wicaye. Business ya 12 niba uzi guteka mu buryo bw'ubuhanga nko gukora cake na gato. Kuki aho gutekereza ko uzatangira wabonye ifuru ya hatari iki niba uzi kubikorera mu rugo. Mu rugo mushobora kuba mufite ibikoresho bishobora gutuma ubikora, mufite cuisinière ishobora gutuma ubona mo ahantu ho gukorera keke nziza. Ntabwo nzi gukora keke ariko ndatekereza ko ibyo ngibyo nyine umuntu ashobora kubikorera mu rugo kuko mbona abantu benshi babikorera mu rugo. Kuki utatangira ukabwira inshuti zawe ko ibyo ngibyo bishoboye? Niba umwe afite ibirori muhe keke, abantu birirwa bari gukora ama birthday party menshi bakajya kugura keke kuri menshi. Ushobora gutangira rero uyikorera mu rugo ukabahereza, bishobora kuzasanga ari wowe ufite boulangerie nini Kigali umwaka utaha. Sinabimenye. Ikindi kintu ni e-commerce gucuruza kuri internet. Waruzi ko ubu ngubu bitakiri ngombwa ko urangura kugira ngo utangire gucuruza. Uhereye ku 50,000 gusa ushobora kugura domain name ukubaka website yawe. Noneho wowe ukajya ukora ku buryo umenye umuntu ufite produits ihendutse. Biko byumva ukamenya ngo wenda mu mujyi muri shopping niyi bagira inkweto zihendutse. Wowe ukazifata ukazishyira kuri internet kuri ya website yawe ukanazi promotinga cyane. Noneho igihe ubonye order umuntu aguze wowe ugafata ya mafaranga kuko kenshi abantu bashobora kwishyura mbere. Ugafata ya mafaranga ukagenda ukazigura ukamuhereza ukunguka. Cyangwa se ukagirana amasezerano na nyiri duka niba nta mafaranga ufite. Ukakura ku buryo kwizera. Byarangiza ukagenda ugafata ibintu ugashyira wa muntu akakwishyura niba atashaka kwishyura mbere y'igihe ko abanyarwanda umuco ari gihe tutawugira ukagarura amafaranga nde nyiriduka. Icyo si igitekerezo cyiza se? Hari ibitekerezo byinshi wakora. Ikamasi ushobora kuyikora rwose ukazagira ukagira
ikamasi nini ukagira n'abakiriya benshi. Ikindi kintu cya 14 ushobora gukora ni ugusemura. Translation. Ushobora kuba umuntu interpreter, umuntu ugendana n'umuntu akamusemurira. Mu Rwanda haza abantu benshi bakeneye kujya kuri tere bakavugana n'abaturage batazi ururimi, noneho kandi bakavugana nabo bari kuvuga ururimi rw'amahanga. Niba uzi igifaransa cyangwa icyongereza, cyane cyane icyongereza, kuki udashobora gukora business yo gutranslatinga cyangwa kuinterpreting abantu, kugenda ukajya ubasobanurira? Iyo ushobora kuyikora. Nanone ushobora kujya utranslatinga amadokima online, abantu bashobora kuba bakeneye ko dokima zabo ziba translated ku mpamvu nyinshi zitandukanye. Hari umuntu ukenera passport bagakenera birth certificate ye itari mu Kinyarwanda, akaba yifite ariko iri mu Kinyarwanda. Ibyo ni ibintu ushobora gukora. Noneho business ya 15 ni interior design. Interior design ni iki? Gutya umuntu ajya nko mu nzu nshyashya, abakeneye gushyiramo intebe, akeneye gushyiramo indabyo, ibintu byinshi bitandukanye. Ibyo ni byo byose rero ushobora kumufasha. Wowe icyo ukora ni iki? Banza umenyesha abantu ko ibyo bintu bizi. Noneho wowe ugenda umushushanyirize mu nzu hazajyamo ibi n'ibi bizi. Noneho namara kuguha avance, genda nyinuza n'abantu bagufashe kubikora. Bisa si ibintu wakora, ni ibintu wakora. Gusa ntugire ngo biroroshye, nk'uko wa mwana nyine bimusaba gushyiramo imbaraga kugira ngo ahaguruke bwa mbere atere agatambwe agende. Niko nawe bizagukomerera. Numara kubimenyera ariko nuko umuntu amenyera business ukajya ubona ibintu biri kwijyana. Nkuko tutagenda nyine twenda kugwa iyo tumaze gukura. Ngibyo nibyo nashaka kutuganiraho uyu munsi. Niba utigeze ukora subscribe, yikore hano cyangwa se nanone ukande kuri iyi video iri hano cyangwa iyindi yangira kubona hafi aho ngaho utigeze ureba. Noneho rero tubonane muri video ikurikiraho. Ciao ciao, bye bye.